Akuze baradiyo nyine basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Turi kwa mbere ku itariki ya 11 kwezi kwa karindwi muri 2022 nkuko mubimenye rero uri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 4 kugeza ku itariki ya 10. Mwese rero ndabasuhuje reka turebe amakuru nyamukuru yaranze kiriya cyumweru turangije. Ngira ngo inkuru nyamukuru yaranze kiriya cyumweru ni yegura rya Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson. Iryo yegura rero nashatse kugaruka kubera ko rifite icyo rihuriyeho na politika yo mu Rwanda. Muzi ko uriya Boris Johnson yarafitanye umushinga na Kagame wo kuzana ziriya mpunzi mu Rwanda. Turareba icyo abanyamakuru babivuzeho n'ibinyamakuru byabivuzeho kuko ni umushinga ukomeye cyane isi yose ihanze amaso. Turi burebe kandi na cya kiganiro Perezida Kagame yagiranye na televiziyo y'Abafaransa France 24. Hari ibinyamakuru byakigarutseho cyane muri biriya byo kwiyamamaza ubuziraherezo. Hari ibinyamakuru byagize icyo bivugaho nabyo turabireba, ndetse turareba n'iriya mirwano yo muri Kongo ikomeje kuvugwa n'amasezerano ya Rwanda. Yewe ni byinshi cyane, ni byinshi. Turareba n'akarengane n'umutekano muke w'abantu n'ibintu. Mbese mu Rwanda amakuru yaho ni menshi, reka tuyanyuremo tuyace ku mayange wa mugani w'abarundi. Reka dutangire turebe iriya yegura rya Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza ryavuzweho n'ibinyamakuru byinshi cyane. Noneho turareba n'ibyagerageje kwibaza uko umushinga uzagenda, ndetse turebe n'umwanzuro twabifataho. Ku yegura rya Boris Johnson murabona iki kinyamakuru ni The Economist cyaravuze kiti Boris Johnson should go immediately. Aha rero baravuga bati Boris Johnson nagende kuko atanga imihoho. Ni cyo ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa karindwi. Iyi nayo ni CNN nayo yagarutse kuri iryo regura rya Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza. Yatanze imihoho rero ku mwanya wa Minisitiri w'Intebe no ku mwanya wo gutegeka ishyaka ry'abakonservateri. Yategekaga ishyaka rero akaba na Minisitiri w'Intebe. Aha rero naho BBC ibaza iti Boris Johnson ko yeguye bizagenda bite? Iki kinyamakuru cy'Ababiligi RTBF nacyo kiribaza ko kiravuga ko muri guverinoma y'Abongereza hajemo crise. Icyo gihe hari amaze kwegura abaminisitiri batatu, ariko Boris Johnson yeguye hamaze kugenda abaminisitiri hafi 60 n'abakozi bakoranaga nawe bari benshi. Rero kuvuga ko abaminisitiri n'abandi bari muri za kabine nyinshi za ministeri bari bamaze kuba 60. Nicyo cyatumye yegura. Muri bya bindi rero nababwiye ku byabyibajijeho, uyu mugabo witwa Kenneth Roth utegeka Human Rights Watch aribaza ati waravuga ati Kenneth Roth appelle Londres à mettre fin au fantasme rwandais. Ni ukuvuga ati niba Boris Johnson yeguye, Kenneth Roth waravuga ati ibi bintu bya fantasme ni ibintu bidashoboka umuntu arota ugasanga mbese ari nk'ibintu bituma umuntu yishima ariko bitari byo. Kenneth Roth waravuga ati biriya nabyo ni fantasme. Mbese fantasme ni nko kuvuga indoto. Ni ukuvuga ko uriya Kenneth Roth aravuga ati Londres igomba kureka ziriya ndoto ifite zo kuvuga ko yizohereza abantu mu Rwanda. Kuri we aravuga ko ari indoto. Aravuga ati iki kinyamakuru kiravuga ko perezida wa Human Rights Watch yishimiye kuba Boris Johnson baramukuyeho ku mbaraga, yaravuyeho kubw'imbaraga z'abantu batumye nyine atanga imihoho. Aravuga ati biriya byagombye gutuma haza umwuka mushya uzatuma kiriya kibazo cyo kuzana abantu mu Rwanda, impunzi mu Rwanda gisubirwamo. Aravuga ati biriya rwose ni indoto n'inzozi, ati kubona mu Rwanda uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'ubu ngubu gikomeza gukanyagwa. Ati ibyo bintu ni Paul Kagame ugenda uhonyora abantu bakagenda akora za torture, abantu barazimira. Aravuga ati ibyo bintu ntabwo byumvikana kugira ngo bavuge ngo u Rwanda rushobora kwakira abantu. Uyu rero numwe wagerageje kwishimira iriya regura rya Minisitiri w'Intebe Boris Johnson. BBC rero no yabigarutse iravuga iti Boris Johnson yatanze imihoho, ati birababaje kuba mvuye Downing Street ni naho inzu ya Minisitiri w'Intebe akorera. BBC iravuga iti Boris Johnson yavuze yuko bibabaje cyane kuba yaravuze ati birababaje cyane kuba ntashoboye guheraheza imigambi myiza n'imyumviro yari afise mu gihe yatanze imihoho nk'umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi mu Bwongereza Conservative. Uyu mushikiranganji wa mbere
yakirijwe amashyi n'impundu y'umuryango wiwe n'abamufasha mu kazi igihe yakikiriza ijambo ryo gutanga imihoho ari imbere y'ibiro vyiwe bizwi nka kuri nimero 10 ni kuri kunzu ya 10 rero Down Street niho yakoreraga. Boris Johnson rero yari yaravuze ko agiyeho mu 2019 biriya byari muri politike yo kuvuga ati ninjyaho bari abantu bose baza hano kuturira amafaranga no kuko niko bigenza bariyo bashaka amajwi niko bagenda bavuga ko babazi kurya amafaranga ariko impunzi burya zifite kandi kamaro zibaziza ubwenge ziraza zigakora zigateza imbere ubukungu bw'ibihugu. Aha rero biriya bya bindi bita populisme bese nk'ibyo bakoresha bari nk'ariya shyaka rya Marine Le Pen n'abantu basurfa bisingikiriza ku bintu by'abanyamahanga kugira ngo babone amajwi mu baturage ko abaturage bavuga batari ko bose baje gukora icyo babirabura babaki bose bakurikirana. Hari abaturage rero babyibaza iyo hagize umupoliticiye ukanda aho ngaho akavuga ati aba bantu nanjye ndibaza icyatumye baza hano. Boris Johnson rero yaravuze ati nzaba birukanira muzambire. Urumva ko ari amajwi y'amamaga ariko ntabwo byakunze kandi sinzi niba bizanakunda kuko nubwo ibi binyamakuru murabona nk'iki ngiki The Independent kiravuga ngo government still plans to send migrants to Rwanda despite Johnson resignation. Abaravuga ati nubwo Boris Johnson yeguye leta y'Abongereza iravuga ko gifite umugambi wo kohereza abantu mu Rwanda. Byasubiwemo n'ikinyamakuru cya Britain's News Channel nacyo kiravuga ngo government plans to send migrants to Rwanda despite nacyo kiravuga kiti nubwo Boris Johnson yeguye guverinoma y'Abongereza iracyavuga ko izohereza abantu mu Rwanda. Kuko mubyumvise rero nubwo uriya Kenneth Roth wa Human Rights Watch yishimira ko Boris Johnson yeguye akaba hamagarira guverinoma y'Abongereza kugira ngo ireke uriya mugambi wo kohereza impunzi mu Rwanda, hari ibinyamakuru nkuko maze kubibereka byerekana ko uriya mugambi batazawusohoza bambe bazawusohoza ko bazawukomeza kubera ko ririya shyaka rigiye gushaka n'umuminisitiri w'intebe. Ni ukuvuga rero ko atazaza ngo avuge ngo uriya mugambi reka tureke kuko murumva hari abaturage benshi navuze babwibonamo. Ariko se niko bizagenda? Ntabwo ariko bizagendanye, ntabwo ariko mbikeka. Impamvu ntabikeka nuko kugira ngo Boris Johnson yegure batanze impamvu usanga zigaragara ariko hari n'izindi zitagaragara. Impamvu zigaragara ni ziriya na umusasenguzi Neretse rero zivuze nazo. Umusasenguzi Neretse mu nyandiko yanditse ku itariki ya 23 y'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka yanditse kuri ecodafrique.com yaravuze ngo France yaravuze ati grâce à Emmanuel Macron en France et à Boris Johnson au Royaume-Uni le dictateur Paul Kagame est au sommet du monde. Ahangaha rero yaravuga ati yatangaje kubona Kagame na Macron bashyigikiye umunyagitugu Paul Kagame ati ku buryo asigaye ategeka isi, kandi koko birumvikana iyo mwumva ko ategeka ibihugu bivuga igifaransa byose agategeka ibihugu bivuga icyongereza byose, ni umuntu rero arakomeye cyane. Ariko Neretse we yibazaga avuga ati Macron yaravuga ati Macron yego arakomeye ariko ubu bagiye gutegeka mu buryo bukomeye cyane kubera ko adafite abantu benshi mu nteko ishinga amategeko. Asa n'uwatsinzwe rero nubwo yaratsinze ariko yatsinze bimugoye ku buryo amategeko yatazashobora guhita nk'uko bigomba. Neretse rero aranavuga ati na Boris Johnson ni kimwe. Boris Johnson nawe atafite za skandale, ni ukuvuga atafite za skandale, mbese atafite ibintu by'urukozasoni yagiye akora ku buryo bizamugora gukomeza kuba minisitiri w'intebe. Yari yarabivuze rero murabona ko ibi yabyanditse ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu avuga ati mu Bufaransa Macron afite ikibazo gikomeye, na Boris Johnson nawe aravuga hano yari yavuze ngo autrement dit, quel sera le sort du régime dictatorial de Paul Kagame après l'affaiblissement de Macron qui vient de perdre la majorité absolue à l'Assemblée nationale et la chute éventuelle et de jour en jour probable du gouvernement Boris Johnson suite à la multiplication des scandales. Ibi rero yarabyanditse mu kwezi kwa gatandatu. Urumva ko abasesenguzi burya babazi ibintu yarabivuze rero murabona ko bibaye. Za skandale bavuga niziye. Za skandale bavuga ko igihe hari muri Covid ya 19 igihe hari guma mu rugo mu Bwongereza, Boris Johnson yaragiyewe n'inshuti ze bakajya bikorera iminsi mikuru kandi guhura byari bitemewe. Ibyo rero barabimenye bamushyira mu abadepite baramutumiza ndetse birakomera bashaka kumubwira bati tanga imihoho, aranga asaba imbabazi.
nyuma yaho rero ngo babonye ko hari na ministre yashyizeho wundi nawe ngo washurashuraga akagenda akorakora abagabo niba abagabo bafata abandi hari abo rero ngo yashatse kujya afata ku ngufu nabyo ngo arabimenyera byihorera kandi biriya bintu byo gufata ku ngufu muzi ko ari ibintu bikomeye cyane nibyo rero bibiri bavuze ariko ngewe uko mbikeka mu bintu bigiye gutuma Boris Johnson atanga imihoho ngewe uko mbitekereza mu bintu byatumye Boris Johnson yego harimo biriya bintu by'urukozasoni yagiye akora ariko hari n'ibindi bitavugwa ibindi bitavugwa nuko mwibuke ko igikomangoma Charles Karori cyavuze ko nacyo gitewe isoni no kumva ubwongereza burimo bwirukana abantu bubajyana mu Rwanda rirya jambo rirakomeye cyane kuko igikomangoma n'umwamikazi n'abategetsi bakomeye cyane kuva ko ijambo bavuze ntabwo bavuye kurivuga gusa ikindi nanone undi mutegetsi w'ubwongereza ukomeye cyane n'uriya musenyeri wa Canterbury nawe muzi ko burya mu Bwongereza ririya dini ry'abaporosoni rirakomeye cyane ni nk'idini rya leta nawe rero kuba yaravuze ati nanjye biriya bintu bintekyo niki murumva n'abategetsi babiri bakomeye b'ubwongereza kandi wavuga bari hejuru ya minisitiri w'intebe kuko n'abongereza ni abantu bakomeye cyane kuba barabivuze rero bagomba kuba barakoze ku buryo ibyo bintu bigira icyo bigeraho icyo bigezeho rero nkeka ko ari biriya bya Boris Johnson kugira ngo yegure ave hariya kuko baravuga bati wakoze ibintu by'urukozasoni genda wenda hazaza undi ni ukuvuga rero ko uriya mushinga nubwo biriya binyamakuru bivuga ngo leta y'abongereza ngo yavuze ko uzakomeza ntabwo bizashoboka cyane cyane ko muribuka ko indege za mbere zari zigiye kuzana abantu bazitangiriye kubera ko urukiko mpuzamahanga rw'ibihugu byunze ubumwe by'i Burayi nirwo rwatanze itegeko bivuga ko ibyo bintu bidakurikije amategeko barabihagarika muribuka ko na HCR uriya muryango w'abibumbye nawo wavuze ko ibyo bintu byo kwirukana impunzi atari byo ko binyuranyije n'amategeko hari imiryango nayo idafite aho ibogamiye nayo yaranditse inyandiko ndende cyane kandi nyinshi zivuga ko ibintu Boris Johnson arimo na Perezida Kagame ari ibintu by'urukozasoni barimo bacuruza abantu ku nyungu za politike n'inyungu z'amafaranga ibyo byose rero byerekana ko uriya mushinga nubwo hari abakeka ko uzakomeza nkeka uzagorana cyane reka noneho turebe ibya Kagame no kwiyamamaza Kagame no kwiyamamaza ejo bundi yavuganye na kuwa gatanu yavuganye n'ikinyamakuru televiziyo y'abafaransa iri ya France 24 umunyamakuru witwa Perelman aramaze ateze Perezida Kagame uzongera kwiyamamaza ejo bundi mu 2024 ati nziyamamaza n'indi myaka 20 ati abaturage nibo bantura ati wabonye ari ikibazo cyashushe naho kimugora ariko yahize avuga ati reka dati n'imyaka 20 nzayiyamamaza ibyo bintu rero wumvaga bivuga asa n'udakomeje ariko ibinyamakuru byo byabonye ko Kagame yavuze ko azongera kwiyamamaza reka tubirebe uko byagiye bibivuga mu binyamakuru byavuze kuri iryo yiyamamaza rya Kagame harimo iki kinyamakuru Figaro cy'abafaransa kiravuga ngo Rwanda Paul Kagame ouvre la porte à une candidature en 2024 baravuga bati Kagame yakinguye imiryango mbese yavuze ko aziyamamaza mu bihumbi 2024 barasubira mu magambo yavuze aho yavuze ngo j'envisage de me présenter pour 20 ans de plus ati nziyamamaza imyaka 20 yindi ati nta kibazo mfite rwose kuri ibyo ngibyo basubiramo ko ari umuntu ukomeye cyane kuva muri 1994 akaba yarahinduye itegeko nshinga mu 2015 bivuga ko ashobora kwiyamamaza kugera mu 2034 itegeko nshinga rero yarahinduye ku buryo ashobora kwiyamamaza kugeza mu 2034 baravuga bati mu matora ya nyuma Kagame amatora yabaye muri 17 Kagame ufite imyaka 64 ngo yari yaratowe kuri 99 amajwi kuri 99 kwijana ikindi kinyamakuru cyavuze kuri ibi byo kwiyamamaza bya Kagame ni BBC yavuze ko Kagame arimo ashaka kongera kwiyamamaza ku yindi manda kuri manda ya 4 bavuga nyine ko yaganiriye na cya kinyamakuru France 24 akavuga ko mu 2024 azongera kwiyamamaza kuri iki kibazo muribuka ko umunyamakuru ya Perelman yamushyiremo akanyuza aramubaza ati se president ufite manda z'ubuziraherezo nta rutangira zigira yaramubwiye ati yashyizeho ijambo limitless yaravuze ati za manda zawe ntabwo zijya zihagarara nta rutangira zigira ni ikibazo rero gikomeye cyane ntabwo
uzi ko mu kiganiro nakozeho nababwiye ko nta bisubizo yagiye atanga bihamye nkaho ngaho kuvuga ati manda zawe kuki zitagira umubare zihora uzishyira igihe ushakiye bishoboka bite. Ibi rero nibyo byerekana nyine ya ngoma y'igitugu. Uriya munyamakuru yahabaye intwari kuba yaramubajije icyo kibazo akavuga ati izo manda zihoraho zitajya zirangira bivuga iki. Kuri ibyo kwiyamamaza ubuziraherezo rero nk'uko tubisoma kuri tweet ya Placide Kayumba aravuga ati le Rwanda la dictature se pérennise. Avuga ati igitugu kiranze gishinze intebe. Le général Kagame vient de confirmer sa candidature en 2024, entendait restaurant au pouvoir en 2024. Il a fait modifier la constitution en 2015, ce qui lui permet de recommander de rester au pouvoir jusqu'en 2034. Ahangaha nyine arongera agasubiramo ko u Rwanda Perezida Kagame agiye kuzongera kwiyamamaza kugera mu 2000 mbese azaguma umwaka utaha namara kwiyamamaza, hanyuma akavuga ko yahinduye itegeko nshinga nk'uko nabisomye akazageza mu 2034. Perezida Kayumba, perezida wa FDL inkingi arongera akavuga ati abantu bose bamurwanya muri politike yagiye abica nka Andre Kagwa Rwisereka muribuka ko yamwishe mu 2010 agafunga Victoire Ingabire, mu 2011 arongera afunga Ntaganda, mu 2017 afunga Shima Diane Rwigara. Bose ikosa bari bafite regeye na mwene data wigeze kwiyamamaza na yarahunze. Ariko hangaha twavuga na Dr Theoneste Nditegeka, muziko nawe yiyamamaje yarangiza akavuga ati uzi kutinyuka koko gushaka kwiyamamaza bamukata imyaka agira ngo 20 hari. Ubu rero arimo arabonera mu nyungu kubera ko yashatse kwiyamamaza. Ibi rero perezida wa FDL inkingi Placide Kayumba yabyibukije. Uwitwa Theo Mpoze nawe yabigarutseho avuga ati Kagame arimo arashaka indi manda ya 4. Aravuga ati u Rwanda ni igihugu kirimo ingorane zikomeye cyane ku bantu ni igihugu mbese kirimo ingorane ku bantu bakora politike batavuga rumwe n'ubutegetsi. Aravuga rero ati ni ingoma izahoraho y'igitugu nyine nta kundi bizagenda. Kwiya ntambara yo muri Kongo rero n'umutwe wa 23 ushyikiwe n'u Rwanda, naho ibinyamakuru byabigarutseho hakurikijwe imibonano yakozwe, imishyikirano yakozwe hagati ya Lorenzo Umurangura na Perezida Kagame ndetse na Perezida Tshisekedi. Reka turebe ibinyamakuru nabyo hari byabigarutseho. Tugeze kuri cya gikarero cy'umutwe wa 23, reka mbagezeho iyi karikature, iki gishushanyo nabonye kuri murandasi. Murabona wa mungu wa Museveni Kainerugaba ari kumwe na se Museveni na Perezida Kagame. Iki gishusho cyantangaje cyane, kirerekana mbese ko urwikekwe rugihari hagati y'u Rwanda n'Ubugande mu mubano wabo. Uyu Museveni, uyu Kainerugaba arabaza asati mbese kuki Kagame yazanye divayi ye na capati yaje mu munsi mukuru w'ivuka ryanjye. Murabona Kagame hano arimo asuka divayi yarezanye na capati ze ngizi hasi. Ni ukuvuga rero ko atari yizeye ibyo, ni nko kuvuga ati ibyo yari yizeye kutumugaburira nta yabyanze, ntabwo yazanye ibye. Urabona nyine uyu mungu wa Museveni arabaza satese uriya marume ko yazanye divayi akazana capati ze. Ni ukuvuga ko ibyo twateguye mu munsi mukuru wacu ntabyo ari burye. Nta kantu rero kansekeje cyane. Ariko reka turebe umutwe wa 23 none uko byagenze nibyo babivugaho mu binyamakuru. Umutwe wa 23 wahambye imishyikirano ya Rwanda. Ni ukuvuga rero bamaze muri ya mishyikirano ya Rwanda bamaze kuyivuga, uyu mutwe wa 23 wahise wihutira kuvuga ko ayo masezerano ibyo ibintu bavuze ntaho bihuriye n'ukuri, ko bose ibyo bintu bitabareba. Baravuga rero bati nta masaha 24 yarashize niho bavuga ko hagiye uriya mutwe ugomba gushyira intwaro hasi. Niho nkuko Perezida Tshisekedi yari amaze kubivuga, aho yari amaze kubona na Perezida w'u Rwanda Murangura bahujwe na Lorenzo kuri tariki ya 6 y'ukwa 7. Uriya mutwe wa 23 rero urwanya ingabo za Congo baravuga ko ari le M23 est une troupe rebelle qui se présente comme un mouvement composé essentiellement de Tutsi congolais qui refute leur lien avec le Rwanda. Baravuga ati n'umutwe urimo cyane cyane abatutsi bo muri Congo bavuga ko nabo bahuriye n'u Rwanda. Baravuga rero bati n'u Rwanda rwemeje ku kibazo cy'uriya mutwe wa 23 ari ikibazo kireba abanyekongo ko kitareba u Rwanda. Hanyuma bavuga ko intambara zikomeje, ndetse umutwe wa 23 wavuze ko wafashe noneho uturere twa Kanyabusoro,
muri teritwari ya Rucuru, hanyuma abategeka uriya mutwe bakavuga ko iriya seserufu ni ukuvuga biriya bavuze ko igomba kurambika intwaro, ibyo ngibyo ko bitabareba ko ntaho bahuriye nabyo. Ibyo rero byavuzwe n'uwitwa Wiringoma, niwe umuvugizi w'ishyaka rya 23, uriya mutwe wa 23. Iki kinyamakuru Tamutamu News nacyo cyabigarutseho, kiravuga ngo RDC Rwanda, le M23 s'est contredit, mais ce n'est pas la dernière fois. Baravuga bati umutwe wa 23 wisubiyemo, uravuga warivuguruje, ariko bati ntabwo ari ubwa nyuma. Kuri iki gika rero Victoire Ingabire Umuhoza nawe yatangaje inyandiko muri iki kinyamakuru cyitwa Tamutamu, ahavuga ati kugira ngo intambara muri Kongo ihoshe hagomba strategy yo kugira ngo leta y'u Rwanda ivugane nabo batavuga rumwe mu butegetsi. Ati nibyo byonyine byahusha intambara, ati naho ubundi ntabwo bizakunda. Ibyo rero ahora bisubiramo avuga ko u Rwanda rufite inshingano, niba rushaka koko ko muri kariya karere haza amahoro, u Rwanda nirwo rugomba gufata iya mbere rukavugana nabo batavuga n'ubutegetsi, bakareba aho bagarukiriza. Ati naho ubundi intambara ntabwo izahosha. Urabona ko Victoire Ingabire nyine baravuze bati il a été démontré que le dialogue national ouvre la porte à la résolution des conflits de longue date et devrait être adopté par les pays de la région des Grands Lacs pour s'attaquer aux causes profondes du conflit dans l'est de la RDC. Ahangaha muribuka ko Tshisekedi we bamushyizeho itegeko, bamushyizeho igitutu kugira ngo banane n'imitwe yose irwanira hariya. Victoire Ingabire aravuga ati biriya bintu byo kuvugana nibyo byonyine koko byatuma haba amahoro muri kariya karere. Muribuka ko n'ibingibi Perezida Kikwete yagiteka Tanzania yigeze kubisubiramo, abivuze icyo gihe. Muribuka ko Perezida Kagame yavuze ati uri ibintu avuga ntabizi, ati ntazamenya n'icyamukubise. Yari yashatse rero kuvuga ati nzaguhitana aho buri bukera, ibintu uravuga ntabwo ari byo. Ni ukuvuga rero ko biriya bintu ni ibintu Perezida Kagame adashaka kumva, kugeza igihe abwira umuntu ati ntuzamenye icyamukubise, ni uko nyine ari ibintu y'abayobozi iteka bimukora ahantu. Indi nkuru yabaye muri iki cyumweru ni uko wa muryango ujya utangaza ukuntu abantu babayeho ku isi bishimye cyangwa batishimye, wongeye gutangaza raporo yabo yo muri 22. Urabona classement mondial du bonheur mu 2022. U Rwanda rero ruri mu banyuma batishimye, abaturage barwo batishimye. Murabona u Rwanda ruri ku murongo w'143 mu bihugu 156. Ni ukuvuga rero ko ruri mu zanyuma, rufite abaturage batishimye. Ntabwo byahindutse n'ubushize niko byari bimeze, berekana mbese ko mu Rwanda abaturage batishimye. Ni bya bintu ngo nibambona bucya no kubona bucya. Murabona ko amanota rufite rwagiye muri minus, ni minus wa mugani wa mwarimu, ruri muri minus ya 4.30, ruri muri negative rero. Mbese murumva nyine ibi ngibi indice de bonheur, icyo bita indice de bonheur, ngira ngo byakomeje kuvugwa. Uyu muryango witwa Contre Economicom ujye ubikoresha werekana ko mu Rwanda abaturage batishimye. Muri Mozambique nkuko tubisoma muri BBC, hari umuntu enopoza Rwanda retrouvemo wo Mozambique, hari umunyarwanda rero utaravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali wapfuye. Muribuka ko ushize hari hapfuye Karemangingo, none ubu ngubu wapfuye ngo yitwa Selemani Masia, ngo bamusanze yapfuye mu cyumba cye, yakomeretse ku mutwe no ku ijosi. Bakavuga ko uburyo yapfuyemo bitumvikana. Bavuga ko yabaga mu mujyi witwa Nampula muri province ya Mozambique, hanyuma akaba baramwishe ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 7 mu nzu yari atuyemo. Baravuga bati hari saa 5 niho umuhungu w'imyaka 15 wari uvuye ku ishuri yasanze umurambo wa se ari ku butaka, byerekana ko bamukubise by'intangarugero, afite ibikomere byinshi cyane. Abantu muri Mozambique rero, impunzi muri Mozambique muzi ko atari ubwa mbere bazigera amajanja. Nukomeza kurya bari menge, naho ubundi barakomeza kubakuramo abantu. Muribuka ko kuvaho ingabo za FPR zigere muri Mozambique, ndetse hakajyayo n'umwambasaderi bavuga ko ari umuntu cyane cyane werekanye ko ashobora gukora ibikorwa bibi cyane. Impunzi zo muri Mozambique zimerewe nabi, zimaraho buri bukere. Mu makuru yandi ava mu Rwanda nuko umubyeyi wa Senateur
Uwizeyimana Evode yitabye Imana ku itariki ya 5 y'ukwa karindwi ejo bundi. Ibyo rero ni umukunzi wa radiyo Inkingi y'u Kigali wabinyandikiye, turamwihanganije rero Evode Uwizeyimana. Baravuga ko mama we witwa Nyiramana Console yavutse ku itariki ya 1 y'ukwa mbere 1948, yashakanye na Nyagahigi Innocent, bakaba bari bamaranye imyaka 54, asize umugabo n'abana 10, abuzukuru 25. Yitabye Imana ku itariki ya 5 y'ukwa karindwi azize uburwayi, akaba yaguye mu bitaro bikuru bya CHUK Kigali. Bamushyinguye rero ku itariki ya 9 y'ukwa karindwi hariya mu Ruhango. Maze rero abakunzi ba radiyo Inkingi na mwese mudukurikira ndabashimiye, reka ndekera aha ngaha nk'uko mbabwira kuyavuga si ukuyamara. Ngaho rero mwirirwe, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.